Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbere na mbere mbanje kubasuhuza mwe mudukurikiye kuri televiziyo yacu Isakaza Bumenyi TV. Mbifuriza amahoro n'imigisha by'Uwiteka. Banyarwanda, Banyarwanda kazi, tubifurije ikaze muri iki kiganiro aho tugiye gukurikirana ikiganiro twari twarasezeranyijwe n'umuvandimwe turi kumwe muri studio akaba yitwa Alama Shikad Harun. Era dusezeranyije ubushize ubwo twafunguraga televiziyo ko mu biganiro tuzagenda tugira hazazamo ibiganiro bitandukanye, anadusezeranya ko hazazamo ikiganiro cyo kurotora inzozi. Nagira ngo rero mwe mudukurikiye tumutega amatwi Bwana Shikad Harun kuri umunsi wa none wabadutegura iki mu kiganiro cyo kurotora inzozi. Murakoze. Bismillahirrahmanirrahim. Nkuko ubushize nari nababwiye ko mu biganiro duteganya kuzabajya tubagezaho kandi mu bihe byose igihe Imana izabidushoboze gukorera kuri iyi televiziyo harimo ikiganiro cyo kurotora inzozi. Uyu munsi rero ari nawe mutwe uzahora ari uw'iki kiganiro. Tugiye gutangira ikiganiro, umutwe wacyo uzaba ari ubutumwa Imana itangira mu nzozi. Nk'uko ubushize nabibabwiye mu magambo makeya, ujya inzozi ibintu abantu babonera mu nzozi buba ari ubutumwa Imana iba yabahereye mu nzozi. Ariko bwa butumwa Imana iba yaguhereye mu nzozi bukaba buba budashobora gusohora mu gihe za nzozi utazibwiye abantu. Uba ugomba kuzivuga. Ari nayo mpamvu intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa alihi wa sallam buri uko yamaraga kuyobora salatu al-fajr yabwiraga abasahaba ko buri umwe umwe agomba kuvuga inzozi nziza yaba yarose. Kubera iki inzozi nziza cyangwa intumwa yabikoreraga iki? Ni ukugira ngo za nzozi bwa butumwa Imana yaguhereye muri za nzozi ushobore kujya mu bikorwa. Iyo inzozi utagize uzubwira ntabwo ubwo bwa butumwa Imana yaguhereye mu nzozi ushobora kububona. Niyo mpamvu twavuze ko muri iki kiganiro hari naho bizagera tukajya tugikora live abantu batubona live bakatubwira inzozi barose tukazibarotorera muri comment bakazandika cyangwa kuri WhatsApp tukazirotora. Ubushize rero twarabasabye duti uzajya barose inzozi zitari nziza ntakazivuge kuko izivuze nabwo ubutumye za nzozi zizasohora kandi nta muntu wifuza ko ibintu bibi yaba yabonye mu nzozi bimusohorera. Bivuga ngo umuntu warose inzozi nziza ntugomba kuzivuga. Ntugomba kuzivuga. Uwarose inzozi mbi ntaba agomba kuzivuga. Tuzababwira ibintu bitanu ushobora gushingiraho umenya ko warose inzozi mbi utagomba kuvuga nyuma y'iri jambo ry'intangiriro rigamije kugira ngo abantu basobanukirwe inzozi ni iki. Noneho nyuma yo kuzasobanukirwa inzozi ni iki, ni nakuki abantu bagomba, ni iyihe mpamvu ituma abantu bagomba inzozi kuziha agaciro, nicyo iyi ntangiriro ngira ngo ibanziriza kurotora inzozi. Niyo mpamvu igiye gutuma nyibabwira. Inzozi n'indoto ni bimwe cyangwa biratandukanye? Ndakeka mu Kinyarwanda bishobora kuba bifite igisobanuro kimwe, kereka mu Cyarabu niho hari ikhtilafu, niho hari itandukaniro. Mu Cyarabu hari ruya na hilmu. Iyo ari ruya ni inzozi nziza, hilmu ni inzozi mbi. Mu Kinyarwanda rero ndumva iyo tandukaniro ritarimo. Abapsikoloji n'abafilozofi ndetse n'abageni babona bate
kandi bavuga iki kubirebana n'inzozi. Iyo niyo sanganya amatsiko y'ikiganiro cyacu. Tuguteza amatwi n'abaturi n'abapsikologi, n'abafilosofi ndetse n'abageni babona iki ku nzozi cyangwa bazivuga iki. Kurota inzozi n'ubusizi umuntu yavuga ko ari ibintu bijya kugira aho bihurira cyane kandi bitewe n'ukuntu iyo ari nijoro kenshi usanga dukunze kurota inzozi, usanga iyo ari umusizi ugize ukuntu arota inzozi, hari ukuntu muri kwa gusigwa kwe agerageza gufata za nzozi noneho akazishyira mu magambo azibwira abantu. Aho niho ubusizi bujya guhurira n'inzozi, tuzabibona ku musozo w'iki kiganiro mu buryo busobanutse neza aho inzozi zijya guhurira n'ubusizi nubwo bidahura ijana ku ijana. Kuva mu bihe by'amateka ya kera cyane usanga ukuntu umuntu aba akeneye gusinzira neza igihe aba agiye kuryama, hari ukuntu ibyo bintu bihuzwa no kurota inzozi nziza. Burya iyo umuntu avuze ati ndifuza kuryama neza ngasinzira neza, mu yandi magambo ni nk'aho aba yifuje ati ndote inzozi nziza. Ubona ko niyo umuntu yarose inzozi mbi avuga ati uyu munsi ntabwo naryamye neza, naraye ndota ibintu biteye ubwoba. Ko hari abavuga ngo umuntu arota ibyo yariwe atekereza. Ibyo nicyo iyi ntangiriro igamije kutugezaho, ntikigamije kuvuga nuko tuzinjira muri gahunda yo kurotora inzozi twamaze gusobanukirwa inzozi umuntu ashobora gufata nk'ibintu aba yiriwe anyuramo cyangwa yanyuzemo mu bihe byahise, ubwenge buba bufite ukuntu bwabigaruye mu nzozi, n'inzozi umuntu arota zikaba ari ubutumwa Imana imuhereye mu nzozi. Inzozi zirimo ibyo bice byose, kandi ngira ngo nta muntu muri twe mu buzima bwe mu minsi y'ubuzima abayeho utari yarota inzozi ngo zisohore. Ukarota ikintu ukajya kubona ukabona kirabaye, cyangwa wenda ukarota igisa nacyo, igisa nacyo, cyangwa ukarota hari umuntu runaka mwari mumaze igihe kinini mutabona nahashira iminsi ukabona uramubonye. Inzozi nk'izo ngizo, ubwoko bw'inzozi nk'izo ngizo nibwo butumwa Imana yari umuntu mu nzozi. No mu kurotora kwacu inzozi ntabwo tuzigera tuvuga kuri za nzozi ziba zikwereka ibintu uba waranyuzemo mu buzima bwawe cyangwa uba wiriwemo, ahubwo ni za nzozi tuzajya turotora, za nzozi ziba ari ubutumwa Imana yaguhereye muri izo nzozi. Noneho mu nzozi abantu bahagirira amahirwe menshi, arimo kuba abantu bahagirira amahirwe yo guhura n'abandi bantu. Ubona ko iyo uri mu nzozi uhura n'abantu uzi n'abo utari uzi, kugeza n'aho n'abantu baba bari muri gereza badashobora kujya hanze ya gereza no kumenya ibihakorerwa. Abantu nk'abo ngabo mu nzozi bahagirira amahirwe yo kuba abanyamudendezo bagasohoka muri gereza. Nubwo biba ari iby'igihe gitoya, ariko inzozi n'abantu bari muri gereza zibaha ayo mahirwe yo kuba abanyamudendezo kimwe nk'abandi bantu. Ariko si ubundi inzozi zaba zibaho igihe roho y'umuntu iba yavuye mu mubiri we igatandukana nawe, irimo kuzenguruka mu kirere cy'aho ngaho cyangwa cy'ahandi hantu. Cyangwa inzozi byaba ari ibintu umuntu aba yarafashe mu mutwe we. Mu mutwe we hari agace ko mu mutwe w'umuntu abarabo bakita arashora kabika ibintu mu mutwe mu buryo butazi, ariko kakaba kabitse amakuru wowe utazi ko kayabitse. Mbese inzozi yaba ari ako gace k'ubwenge kabika amakuru mu buryo umuntu atazi, bigera nijoro ya makuru kakayakwereka mu nzozi. Ari nabyo wabaza guti aho inzozi ntizaba ari ibintu umuntu acamo mu buzima bwe bwa buri munsi, bigera nijoro akongera akabibona cyangwa aba yarahisemo mu bihe byahise.
ntabwo ibi bibazo ndi kubaza ntabwo mbisubiza none ahubwo kuko ikiganiro muba mwaduhaye kiba ari ikigihe runaka kandi kitagomba kuba kirekire cyane kandi ndakeka intangiriro tugiyemo turi gusasira gahunda yo kurotora inzozi z'abantu ni kirekireho gatoya bishobora kuzaba nk'ibiganiro bitatu cyangwa bine bitanu niho ibi bibazo turimo kugenda twibaza tuzabisubiza ndetse rero twumva ko iki kiganiro kizahoraho ntabwo ari uyu munsi reka hari umuntu dusobanurire kwemera ko inzozi ari ururimi rwibagiranye ni ikintu abenshi bakunze guhurizaho kuri nosi ariko umufilozofi witwa Eric Fromm wavuze ko inzozi ari ururimi abantu bose bo kuri nosi bahurira cyangwa bakomeje guhurira ku kuba ari ururimi rwibagiranye uwo mufilozofi afite ibindi bisobanuro aha inzozi inshallah tuzavugaho muri iki kiganiro kandi uru rurimi uyu mufilozofi Eric Fromm avuga inzozi we avuga ko ari ururimi ni ururimi rwibagiranye cyangwa mu yandi magambo ni ururimi Imana ikoresha kugira ubutumwa igeza ku bantu ariko yavuze yarwise ko rwibagiranye kubera ko ni ururimi Imana ikoresha kuguha mesaje runaka ariko abantu hafi ya bose uhereye igihe abantu babayeho kuri ino si kuva kera na kare urwo rurimi bananirwa gusobanukirwa urugero utazi icyongereza umuntu akaza kukubwira icyongereza usibye kubona iminwa gusa ari inyeganyega n'ururimi ntabwo kuko rwa rurimi utaruzi nta kintu uri bushobore ko gusobanukirwa kuri rwa rurimi uyu rero uyu mufilozofe Eric Fromm nawe avuga ko inzozi ari muri urwo rwego ni ururimi runaka Imana ikoresha guha abantu mesaje cyangwa ubutumwa ariko uhereye kera na kare na n'ubu abantu bakomeje kudasobanukirwa urwo rurimi akavuga rero akabe nayo mpamvu baba abafilozofi abageni n'abandi banyabwenge b'ingeri nyinshi babayeho kuri ino si bakora ubucukumbuzi n'ubushakashatsi hagamijwe kugira ngo uru rurimi Imana ikoresha guha ubutumwa abantu bashobore kurisobanurira abantu ese ubundi inzozi ni ukuri cyangwa si ukuri zirimo ibice ni nacyo iyi ntangiriro igamije hari inzozi z'ukuri hatazagera abantu bazajya barota bakavuga ati wenda ni ukuri cyangwa si ukuri hari inzozi zitari ukuri zirimo na biriya baruvuze yuko byaba ari ibintu umuntu aba yanyuzemo mu buzima bwe bwa buri munsi cyangwa yananyuzemo mu bihe bya kera ariko ka gace k'ubwonko bw'umuntu kabika amakuru mu buryo umuntu atazi kakaba ariko kagarura aya makuru mu gihe umuntu asinziriye izo nizo nzozi zitari z'ukuri ni nazo korani yise adarasumi aharamuni noneho hakabaho n'inzozi z'ukuri arizo zizwi nka royato sadika izo rero z'ukuri nizo ziba ari rwa rurimi abantu benshi abantu babayeho batarusobanukirwa nk'uko uriya mufilozofi witwa Eric Fromm abivuga nanone ni insanganya ni nazo twashingiyeho insanganyamatsiko y'iki kiganiro kizamara igihe kirekire cyane tuvuga ko inzozi ari ubutumwa Imana iha abantu cyangwa ari uburyo Imana ikoresha mu kugira ubutumwa iha ku bantu izo nizo zitwa royato sadika ni nazo Eric Fromm n'abandi bafilozofi n'abandi banyabwenge babayeho bagerageza ururimi kurusobanura no kurusobanukirwa bamara kurusobanukirwa
nibwo haboneka iyi gahunda tuzakoresha muri iki kiganiro mu yandi magambo nitwo tuzifashisha mu gusubwo rurimi mu kurusobanura ni byo tuzifashisha mu kurotora inzozi z'abantu ajya mu cemu ijambo gatuye nyemerera ese ni kuvuga mu yandi magambo umurimo wavuye muri uko kugerageza gusobanura rwa rurimi Eric Fromm avuga ko Imana ikoresha mu kugira message y'abantu arizo nzozi nyuma y'umurimo muremure abanyabwenge n'abafilozofi bamaze bagerageza gusobanura rwa rurimi icyavuyemo nuko habonetse abamenyi noneho bafite ubushobozi bwo kurotora inzozi rwa rurimi bakarusobanurira abantu iyi ari nayo gahunda tuzakora muri iki kiganiro nk'uko ubushize bavuzeteze ndose ntwaye imodoka ntiba n'imodoka nyamodoka oya nirwo rurimi Imana yakoresheje ariko si imodoka yashaka kuvuga none icyo kintu gisa nk'imodoka wabonye mu nzozi ni igiki niko kurotora inzozi ni nabyo tuzakora hano inshallah noneho ntandukanyiriza tubwirwa yuko intumwa n'abahanuzi baroteshwaga hanyuma ibyo baroteshejwe bakabishyira mu bikorwa noneho n'abantu turarota aho hantu rero uhangereranya ahanini aho ntabwo ibirebana n'amahishurwa n'ubushobozi bw'intumwa y'Imana z'Imana ntabwo muri iki kiganiro aricyo ahanini tugamije kuvuga no kugeraho icyo twe tugamije kugeraho no kurotora inzozi rusange z'abantu inzozi warose wowe ubwawe waruzi njye ntazi noneho nkagerageza rwa rurimi Imana yakoresheje muri izo nzozi wowe ukabona ari imodoka warutwaye mu gihe nyamara atari imodoka ahubwo ari rwo rurimi Imana yakoresheje mu kugira ngo ikugezeho ya mesaje njyewe nkagerageza kuri gusobanurira mu rurimi wumva akubwirira icya kintu wabonye ntabwo ari imodoka ko hano hantu iki kiganiro kizaba cyiza cyane muzumva byinshi bitandukanye abarota hari igihe tuzageraho tuzagiye tushyira live umurongo abantu baterefone bavuga inzozi zabo umuvandimwe Shikari agerageze azidusobanurire ariko naho ngaho mukomeza sinzi ikiganiro kimara iminota 30 dusigaje iminota ingahe kugira ngo ikiganiro cyacu kirangire wenda birashoboka cyane ko kiriya kintu cyavuzwa na Eric Fromm muri ya filozofi yuko inzozi ari ururimi Imana ikoresha kugira mesaje igeza ku bantu gusobanukirwa yuko inzozi ari ururimi Imana ikoresha hari mesaje ishaka kugeza ku bantu ndakeka kandi ni nako kuri sino gukeka abantu bo mu gihugu cya Mesopotamia ya kera ariyo Irake yo muri iki gihe iyo barotaga inzozi barazandikaga n'ibitabo bagiye bazandikamo ubu ngubu byaje kuboneka mu myaka 3000 mbere y'ivuka rya Yesu abami bo muri Mesopotamia ya kera ariyo Irake y'ubu ngubu iyo barotaga inzozi barazandikaga kubera iki bari barasobanukiwe yuko inzozi ari ururimi Allah cyangwa Imana ikoresha mu kugira mesaje cyangwa ubutumwa runaka ihabantu ni nabyo mu kindi kiganiro icyo kintu ibindi kubabwira yuko inzozi ari ururimi Imana ikoresha mu kugira mesaje ihabantu aho tuzaba ducukumbura inzozi intumwa y'Imana Yusufu yarose ni na kuki Imana kuko irebye iriya sura ya Yusufu igizwe n'inzozi itangira ari inzozi intumwa y'Imana Yosefu cyangwa Yusufu yarose ikarangira za nzozi yarose zisohoye urebye iriya sura mesaje y'abantu
ifite ahanini ifite ayihuriye n'inzozi kurusha ayihuriye n'ibindi bintu. Imana ni nkaho yashaka kubwira abantu ati burya inzozi zose murota ntimukazifate gusa ari ukurota ntacyo zivuze, ahubwo mujye muzitaho kuko hari inzozi ziba ari ururimi Imana yakoresheje kugira ubutumwa ibagezaho, uba ubabwira ibintu bizababaho mu minsi izaza. Ntabwo rero ari abami gusa bo muri Mesopotamiya ya kera bandikaga inzozi, ahubwo n'abami bo muri Misiri ba Farawo. Hari ibitabo byagaragaye ko mu myaka 1000 mbere y'ivuka rya Yezu nabo iyo barotaga inzozi barazandikaga mu gitabo, nanditse bakagerageza no kuzishakira ibisobanuro. Ibyo byo twagize ibyago abami bacu ntabwo bigeze barotaga bazanditse. Ntabwo bigeze kubera iterambere nyine naho rigeze, ni uko nguko nyine natwe ubu ngubu abami bacu iyo baza kuba bararotaga bakandika twari kuba dufite byinshi twaganira ku nzozi. Ariko na mbere y'abami bo muri Mesopotamiya ya kera muri Korani ndetse no muri Bibiliya havugwamo inkuru ya Yakobo n'umuhungu we Yosefu. Yakobo niwe abayisilamu bita Yakobo, aho Yosefu niwe abayisilamu bita Yusufu. Inkuru ivuga ko igihe kimwe intumwa y'Imana Yosefu, intumwa y'Imana Yakobo yarose inzozi umwana we umuhungu wa Yosefu abayisilamu bitwa Yusufu azengurutswe n'impyisi zashakaga kumujya ngo kandi icyo gihe Yakobo yari ku ahantu ku musozi aho yarebaga ibintu bibi byari bigiye kuba ku muhungu we, kandi ibyo bikaba byaratumye amugirira impungenge cyane, nubwo bwose icyo gihe nta bushobozi yari afite bwo kuba yagira icyo yakora ngo amukize impyisi zari zigiye kumujya. Ariko icyo gihe mu buryo bwasaga ngo nk'ubwari igitangaza, Yakobo yagiye kubona abona ubutaka Yusufu yari ahagazeho cyangwa Yosefu yari ahagazeho ngo agerageza kurwana n'impyisi zashakaga kumujya, bwakubiswe n'umutingito w'isi maze burasaduka hiremamo imiringoti n'imigunguzi ahantu ubutaka bwari busadutse. noneho ngo mu buryo bw'igitangaza Yusufu aranyerera agwa muri ya miringoti yari yatewe n'umutingito wari ukubise ubwo butaka. Ubwo impyisi zibonye ngo ibyo bibaye za mpyisi zirirukana Yakobo nako Yusufu arokoka atyo. Izo nizo nzozi Yakobo yaroteye umwana wa Yusufu. Icyo gihe zashakaga kuvuga izo nzozi zashakaga kuvuga ko hari akaga umwana we ashobora kuzahura nako mu gihe kiri imbere kandi kitari gitinze. Nyuma yaho y'igihe gito abahungu ba Yakobo nyuma ya za nzozi Yakobo yari amaze kurota, abahungu ba Yakobo baje gusaba Yakobo kugira ngo abahe Yusufu bajye gukina nawe bajyane nawe aho baragiraga amatungo. Ariko icyo gihe Yakobo yabasubije ababwira ati nk'uko bivugwa muri uyu murongo wa Korani ati kala inni la yahzunani an tazhabu bihi wa akhafu an yakulahu dhi'bu wa antum anhu ghafilin. Igisobanuro cy'uyu murongo wo muri Korani muri surati Yusufu ni sura 12 muri Korani, ikaba ari sura ari aya 13 sura 12